Byo kuko wambara style runaka maze ntagire umuntu ukubwira ko wambaye neza. Byambayeho. Byambayeho pe. Wari wambaye iki? Urumva nari nambaye inkweto, ndabyibutse, nari nambaye inkweto ya Vans, nashyizeho n'isogisi ryayo, man, bijyanye. Nari najyanishije inkweto ya Vans n'isogisi rya Vans n'agakabutura n'agashati byiza bya tari, ariko yaba ndi inaha nari kuba natwitse. Ntabwo wari mu Rwanda? Ntabwo nari ndi mu Rwanda, nari ndi ahandi. Wigeze kuvuga yuko buri muntu wese muri we aba afitemo akantu k'ubwana, unakunda gukora ibintu bifite aho bihuriye n'abana. Ni ryari ujya ukora ikintu ukumva uzi ko bya bintu ari, ukumva nyine ukoze ikintu kiri childish muri wowe? Akenshi iyo ndi kwandika content z'abana, iyo ndi kwandika content z'abana, hagize umuntu mbona yavuga ati: "Uriya muntu afite ikibazo." So, ariko hari ukuntu iyo ngiye kuzikora ari iki, njya ahantu hanjye hiherereye, and then nkaba nyine igipeti tu, ariko hagize umuntu mbona.